Uba wumva ari nk'iki kiguteye amatsiko ku gushaka umugabo, Gogo? Kinteye amatsiko, kintera amatsiko niyo. None se we ntabwo ujya ukora ibinezeza umubiri, Gogo? Umubiri, turi muri iyi si, tuba dufite urugamba rwinshi, intambara ni nyinshi turwana nazo, ibyo byose bigomba kutugeraho. Ese ntabwo abagabo bajya bagutereta? Nabo ngabo se, ntibabura. Hariho igihe abo mpura nabo akagukunda akanya gato, mukanda akaba arakucira no mu maso, ukagira ngo ntaho mwahuriye, ngo nta bantu nkatwe tujya tubyara. Oh, komera, Gogo. Ndavuga nti nabo si bo, au revoir. Ayigitare cy'Imana, reka ngungireho kubw'imbabazi zawe. Kera waramenewe, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana. Ubundi urya iki kugira ngo ugumane fresh? Ngiki? Ahaha, niririye n'akajumba mu gihe byeze, niririye akumbati, utwo dushyimbo nkatugana, umutima utuje, nta ribi. Nta ribi. Ako bavuge kurya n'amafi kuko uriye Muhazi. Yegora. Amafi kuyaroba ntago nari nigeze mbyiga, ntago mbizi ibyo kubyimenyereza. Rero kuyagiga utazi kuyaroba ntago ari byiza. Wari ubizi ko uri mwiza? Ntabwo ibyo narinzi, niyakiraga gutyo nkavuga nubwo niko Imana yabishimye. Cyokora nta muntu ujya uba mubi imbere y'Uwiteka Imana. Y'Uwiteka. Wa n'imbere y'abamukunze burya nta muntu uba mubi. Nk'ubu ntubona ufite chéri, nta muntu wabona, ntabwo yabona, yajya abona uri kizubazuba. Eh? Niko. Ku bwanjye najyaga numva nta mwana w'umuntu nananezeza. Oya se. Ariko imbere y'Imana nkabyakira gutyo, ntiyampanze mbega yandemye, yabikoze ibizi. Icyo nyisaba ni uko yazajya ibimfashamo, mbega nkagira umutima utavuga ngo ndayimura, mbega ndayirutisha ibindi, mbega ngo abe ari byo nshyira imbere kugira Oya, ntukajye wiheba, uri mwiza, njye nagukunze. God is the power, God is the power, God is the power, God is the power. Imana ni nziza, Imana ni nziza, Imana ni nziza, Imana ni nziza. Umwungeri mwiza, umwungeri mwiza, umwungeri mwiza, umwungeri mwiza. Umuremyi mwiza, umuremyi mwiza, umuremyi mwiza. W'Imana Nowa yajyaga yigisha abigishwa bakamupinga imbere yabo. Hariho inzira ebyiri twahawe ngo umuntu wese ngo ahitemo inzira yumve imushimishije. Iya mbere izanyurwamo n'uwemeye akaba intama, iyindi izanyurwamo n'uwemeye kuba ihene. Hariho inzira ebyiri twahawe ngo umuntu wese ngo ahitemo inzira yumve imushimishije. Iya mbere izanyurwamo n'uwemeye akaba intama, iyindi izanyurwamo n'uwemeye kuba ihene. Hahirwa uzaba uri maso, uwo ni nka wa mutunzi, umujura azaba nawe yarabuze uko amwiba. Hahirwa uzaba uri maso, uwo ni nka wa mutunzi, umujura azaba nawe yarabuze uko amwiba. Hahirwa uzaba uri maso, uwo ni nka wa mutunzi, umujura azaba nawe yarabuze uko amwiba. Basezere ngo goodbye. Goodbye. Yeah. I going. Bakutera mu ngaro z'amani munonga munonga. Muri time, time. Iryo jambo se ntuzi icyo bisobanuye? Ni igihe ubundi nicyo bitubwira mu Cyongereza. Time. Cyita ngo? Time. Ako nako nagafashe. Ubwo nagutanze ku kamenya. Ugaza ubwenge ukazi ko ntako narize. Ngaho. Yeah. Kutanyishyuza yo kuyiga. Ngo iki? Wigira ubuntu. Twagiye time ati ni iki? Ni igihe. Hari umunsi. Day, iryo jambo se nturizi mu Cyongereza? Ritubwira igihe, ubundi ni umunsi. Umunsi, ijoro se? Ijoro mu Cyongereza, ngaho ako ngako. Usibye kuvuga ngo wenda bashyizeho inkono ngiye kwenyegeza, naho ubundi sinavuga ngo yewe ngo ndegera inkono ngo abe ari njye wishyiraho, ngo ni njye wakoze ibisabwa byose. Ibyo ntawe nigeze ubundi mbibwira, ariko bikurikije n'ukuntu naho mba naragiye mba nyine gutyo, aha nkumva ngo turya cyane, nkumva ngo kuduhingira mbega ngo ni ugukandwa amaboko, nkabyumva gutyo nk'ibyo baba bamvugaho mbega, nkavuga nti yewe naho nagiye mba hose n'ubuzima nagiye mbamo hari amasomo bwagiye bunama. None se Glorio, Karame. ubwo ubundi ukunda abasore bameze gute? Ariko nanone nk'uko yankunze, yandemye inkunzi, nanone bivuye mu migambi yayo igira ngo yiyubahishe nayo, yerekane ko ariyo ibyikoreye, yemeze n'abatajya bemera, nanone yabinyuza mu nzira zayo z'ukuri, uwo muntu akaba ayikunda, akunda n'umurimo wayo, ari wa wundi utavuga ngo yikundira ubwo buraya, yikundira ubwo businzi, ari wa wundi utavuga ngo azarangazwa n'inyungu z'iby'isi, ngo arangazwe n'iminyenga y'iby'isi gusa, ngo bitume bintanya n'iyandimwe. N'ubundi tubayeho ku bwayo, n'ibindi byose tubitunga ari inyongera. Ari Imana ibiguhaye. Ariko Mbere ntabwo na mbere. uransubiza. Mbere na mbere uwo muntu yaba akunda gusenga. Akunda gusenga, aha. Ubwo noneho ushatse kuvuga ko utambaye agatimba utagenda? Po. Nase umuntu wambaye ikanzu nziza nk'iyi ugira ngo Iyi ngiyi buri wese yayigereraho, yayigereraho, upfa kuba ufite cash wayiyambarira. Ariko agatimba ni nka cya kimenyetso cya wa muntu wemeye kunamba ku Mana, wa mugeni wa Kirisito. Basezere ngo goodbye. Goodbye. Yeah. Ayigo.